Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Nawe kandi uhorane. Amagambo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi maze arababwira, timwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Jyeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugiranabi, ahubwo nihagira ugukubita urushyi ku musaya w'iburyo mutegeze n'uwundi. Nihagira ushaka kuburanya ngo agutware ikanzu yawe, mwegurire n'igishura cyawe. Nihagira guhatira gutera intambwe igihumbi, muterane ibihumbi bibiri. Ugusabye umuhe, ntushatse ko umuguriza, ntukamwihunze. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Turagasingizwa Kristu. Bavandimwe, dukomeje kuzirikana amagambo mu ivanjiri yanditswe na Matayo, aho Yesu aduhamagara uno munsi kwakira ubuzima bushya muri we. Imana kuva mu isezerano rya kera yasabye umuryango wayo kuba intungane. Kuba intungane nk'uko Imana yacu Data wa twese ari intungane. Yesu yaje kunonosora iryo tegeko, abitwigisha mu magambo ndetse no mu bikorwa. Mu buzima bwacu busanzwe nk'uko no mu isezerano rya kera bari baragiye basobanura amategeko bakabyumva gutyo, bumvaga ko ukugiriye nabi nawe nta tegeko rigutegeka kumugirira neza. Amagambo arimo hano ari mu isezerano rya kera kwari kugira ngo bashyire umupaka kuri ubwo bugira nabi. Ati ijisho rihorerwa ijisho, niba ari ijisho ryavuyemo ntumukuremo abiri, iryinyo rihorerwa irindi, nk'uko n'amategeko muri sosiyete aberaho kugorora ndetse no guhana kugira ngo ubugiranabi budakomeza kwiyongera. Umuntu byibuze atinye itegeko, umuntu byibuze atinye igihano. Ibyo ni ubuzima bwacu busanzwe. Nk'abakristu rero tugomba kurengaho ngaho. Yesu aratubwira ngo inabi tuyitsindishe neza. Inabi irahari, hari ubugira nabi, hari ubugome, kuko turi abantu, kuko akenshi duhitamo nabi. Ntiduhitemo ikiri cyiza, ntiduhitemo Imana. Turi muri iyo si irimo umwijima, irimo ubugome, harimo kurenganya. Ariko se twebwe abakristo tubigenze dute? Iyo nabi tuyitsindishe neza, tuyitsindishe urukundo. Umugira nabi natwe tumaremo iyo nabi tumukunda. Yesu ntabwo atwigisha ko tugomba dusuzuguritse mu magambo avuga ngo nihagira ukubita urushyi ku musaya w'iburyo mutegeze n'undi. Abasesengura neza aya magambo batubwira ko bisobanura ngo muri aya magambo harimo ko ukugiriye nabi ugomba kureba uburyo n'imvugo yenda n'ibikorwa bimufasha kumwumvisha ko nawe uri umuntu, ko nawe kandi muhuje icyubahiro. Barasesengura bavuga ko ubundi ku muntu wigenga mu gihe cya Yesu niba mu guhanwa harimo gukoresha urushyi, ubwo akoreshwa uko ugiye guhanwa kubita urushyi ngo ubwo hano mu kiganza ngo ni umuntu wigenga.
noneho rero umugarago udafite uburenganzira mu guhanwa niba agiye guhanishwa urushyi kabari inyuma y'ikiganza. Ubwo rero Yesu yatubwira ngo ukubise urushyi umusaya iburyo mutegeze n'uwundi, no kuvuga ngo kora ku buryo noneho mu kuguhana niba akoresha urushyi nabwo akoresha angaho mu kiganza, biyibutsa ngo nawe mubwire ngo nawe nanjye ndi umuntu nkawe, nanjye nkwiye icyubahiro, turabavandimwe, nta mpamvu yo kungirira nabi. Ni ugukora no gushaka imvugo. Hari ubwo byaba kumwihorera, hari ubwo byaba kumuhunga, hari ubwo byaba gukora nka Yesu. Naba mukubise urushyi aravuga ngo garagaza ikibi mvuze, niba kandi nta kibi mvuze unkubitiye iki. Ni ubwo gushaka uburyo ari amagambo cyangwa ibikorwa byo guhashya inabi, ariko nawe udakoresheje inabi. Yesu rero nicyo adushakaho, kuba intungane nka Data wo mu ijuru, ndetse tukemera kuba twagira ibyo duhara ugusabye umuhe bishingiye ku rukundo. Nitwakire urukundo rwa Yesu rudufashe kubaho muri inosi, dufashe guhangana niyo nabi n'uwo mwijima n'ako karengane. Pawulo mutagatifu mu ibaruwa ya kabiri yandikiye Abanyakorinto araduha urugero, avuga uko mu gihe cye abakiriye ukwemera bameze, baratotezwa, baragirijwe, barafungwa, hari imidugararo n'ibindi byose, ariko ntago bihebye. Niko natwe tugomba kumera. Pawulo intumwa aratubwira ngo turwanishe intwaro z'ubutungane zo mu kuboko kw'iburyo n'ibumoso. Natwe rero nicyo ngicyo dutumwe nk'abakristo, ni uko ngoko kwitwaza intwaro z'urumuri, intwaro z'ubutungane, mu kugira ngo tuganze inabi tuyiganjisha ineza. Nyagasani Yesu nabane namwe.